Mumeze mute, bantu banjye? Mumeze fresh? Nizere ko mumeze neza. Ikintu ngiye kuvugaho rero kimeze gutya. Hari ibintu maze iminsi mbona bikancanga. Ugasanga umutipe nawe ubwe ntayishoboye, n'aho ahagaze ari mu marembera, ariko akigira umuntu wa danger ngo nyine ngo azahindura umukobwa, ngo azahindura imico y'umukobwa. Gute? Nawe ubwawe kwihindura byarakunaniye, ngo uzahindura umukobwa? Wowe uri nde wo guhindura umukobwa? Banza wowe ubwawe wihindure ubwawe, ubanze umenye ahantu uri, umenye n'aho uhagaze. Nzahindura umukobwa? Bijya binangaza cyane iyo numva umutipe ari kuvuga ngo njyewe umuntu ngo dukundana ngo namuforomata mu mutwe, ngo ibintu bimurimo bikamuvamo. Niho bihera, uzamuforomata. Wenda ashobora kukwemera akakwereka ko nta kibazo, ibyo yarakoraga bibi akabivaho, ariko se iyo mumaze kubana bigenda bite? Ni hahandi mubana ugasanga nyine uzi ngo waramuhinduye, yarahindutse, akemera guhinduka, ariko nyine adahindutse mu mutima we nyine, agahinduka ari kuvuga ati: "Nanjye umunsi tuzaba twashakiranye, twabanye, nzamukora ibyo nshaka, nzakora ibyo nishakira." So rero reka nkubwire akantu kamwe rero, wa mutipe we. Ikintu nakwibwira ni kimwe: wikumva yuko ufite ububasha bwo guhindura umuntu, kubera ko ntabwo uri Imana yamuremye. Ahubwo wowe mukundira uko we ari. Nibiba ngombwa akabona ko nyine ari kukubangamira cyangwa se ari kubongama, azahinduka ku giti cyiwe. Ariko kuvuga ngo uzahinduka, ngo wowe ubwawe ngo ufite ntuze yo guhindura umuntu, uri igiki se? Ntabwo wahindura umuntu, my friend, ntabwo bishoboka. Ahubwo nimba umukunda nyine, umukundira utwo tugeso twe, umukundira uko ateye, ukunde nyine imico ye yose, yaba ari umusazi, yaba ari umuntu witonda nyine, yaba ari n'umunywi cyangwa se atari n'umunywi, umutware uko nguko. Naho nuvuga ngo uramuhindura, mwana wa ma, yewe urabeho, ntacyo nkwijeje kabisa. Kora subscribe ubundi twikomereze. Ni wa muhungu wanyu. Kore subscribe, ariko nk'abantu banjye mukore share, murayikinge, mutere comment. Ni kuri Giko Empire. Urumva ako kantu k'ubwenge.